mwiriwe uyu munsi turashima imana nanone bwo kurinda kwayo tukaba turi amahoro turashaka rero gusangira amagambo ari mu gitabo cyo kubara igice cya 22 ngo balaki yinginga baramu kuva mu bisiraheli abisiraheli barahaguruka babamba amahema ku kibaya cy'imowabu kinini hakurya ya yorodani ahateganye n'i yeriko Baraki mwene Sipori amenya ibyo Abisiraheli bagiriye Abamori byose Abamowabu batinyishwa n'ubwo bwoko cyane n'ubwinshi bwabo bakurwa umutima n'Abisiraheli Imana ishimwe nashakaga ngo tubanze tugire icyo tuvuga kuri aya magambo ni ukuvuga ngo impamvu nkuru yatumaga Abisiraheli Baraki ashaka ko Barama bamuvumira kwari ukubatinya sindi impamvu ni umutima uhagaze w'imbaraga Imana yakoresheje imirimo kuri bo intambara yabarwaniriye n'ibikomeye yagiye ikora noneho asanga ntazahangana nabo ku rugamba ngo bishoboke ahitamo ko umuhanuzi abamuvumira hari ubwo duhura n'ikimeze nk'intambara tugahagarika imitima ariko intambara zadutinya hari ubwo wenda abantu bakuvuga hari ubwo wenda abantu bakubwira nabi hari ubwo wenda abantu bagukangisha hari ubwo wumva impuha wenda ukaba uri umukozi bativuba aho bazagabanya abakozi hari ibintu bijya biba ku bantu nk'umugore akaba atwite yaba yitegura kujya kubyara umuntu agahita aza akamubwira inkuru y'undi mugore wagize ikibazo arimo kubyara iyo si intambara ni igisa n'intambara intambara zagutinye kuko Imana iguhagazeho Satani n'abadayimoni be bagutinye babonye batakubasha ariko bakoza ako kantu kari buguhagarika umutima kuko nuguhagarika umutima uratakaza amahoro nutakaza amahoro imibanire yawe n'Imana iraba mike noneho uburinzi bwawe rwa rukuta rwari rugukingirije ari rwo gukiranuka ruse n'urukuvuye Imana ikureke rero Imana idufashe tujye dusobanukirwa bikomeye ryari bikomeye gusa igihe twatandukanye n'urukundo rw'Imana umurongo wa 6 ngo nuko ndakwinginze ngwino mvumira aba bantu kuko bandusha amaboko ahari nzabanesha tubatsinde mbirukane mu gihugu kuko nzi yuko uwuhesha umugisha awuhabwa uwuvuma akaba ikivume mu murongo wa 8 arababwira ati nimumare hano iri joro nzababwira iby'Uwiteka ari bumbwire abatware b'i Mowabu barara kwa Baramu umurongo wa 10 Baramu asubiza Imana ati Baraki mwene Sipori umwami w'i Mowabu yantumyeho ngo dore abantu bavuye muri Egiputa bajimagije igihugu ati ngwino ubanzumire ahari nzashobora kubarwanya mbirukane reka tujye ku murongo wa 20 Imana izaho Baramu ari nijoro iramubwira iti ubwo aba bantu baje kuguhamagara uhaguru kujyane nabo ariko icyo nzajya ngutegeka azaba ari cyo ukora ni ukuvuga bamuhamagaye inshuro nyinshi intumwa imwe yaza akohereza indi akabahakana ati sinagenda Imana itavuganye nanjye bityo igihe kiragera Baramu aboza Imana ati mbese mbigenze ko Baraki ashaka cyane ngo muvumire ubwoko bwazimagije isi ye mbigenze ati genda ariko uzajya uvuga icyo gihewe nkubwiye nuko Imana ivugana nawe iramubwira ngo noneho haguruka ugende hanyuma nugerayo nzajya mvugira mu kanwa kawe burya ibintu bikomeye byatugezeho ntabwo ari amahitamo ya Satani ko bitugeraho oya ni ukwifuza kwe kwahawe umugisha n'Imana reka mbivuge nibyo Satani afite ibyo twifuriza ariko iby'Imana itamuhaye uburenganzira yo kutugezaho ntibyatugezeho birya byose unyuramo arya amagambo ubwirwa ni uguhitamo kw'Imana ngo haguruka ugende ariko uzajya uvuga icyo mvuganye nawe umurongo wa 32 ngo marayika w'Uwiteka aramubaza ati ukubitiye iki indogobe yawe aka gatatu dore nzanywe no kugutangira kuko
mbonye uca mu nzira ijyana kurimbuka. Baramu yamaze igihe adashaka kujya kubavuma, ariko Baraki agatinyuka akamubwira terega nzaguha, akamubwira ibintu azamuha by'ibitangaza ibyo azamukorera. Avaho ariyangaje agenda agiye kuvuma Abisiraheli. Imana ngo yohereza marayika wayo amutegera mu nzira inshuro eshatu, ariko Baramu ntayibone, ntabone marayika, ahubwo indogobe ye akaba ariyimubona. Ubwa mbere ngo imubyigira ikirenge mu nkengero z'umuhanda, ubwa gatatu ivaho iricara kandi yicara ikimuhetse, yicaye ikimuhetse, noneho ngo arayikubita. Imana ibumbura akanwa k'indogobe ivugana na shebuja iramubwira ngo hari ubundi nigize nanga kuguheka. Imana imuhumuye amaso abona marayika imbere yewe. Marayika yamubwira ngo naje kugutangira kuko urimo kujya mu nzira yo kurimbuka. Abantu benshi bajya mu nzira yo kurimbuka babizi ko ari yo kurimbuka, kandi bajyanwe nkana n'indonke. Kandi abo bantu bose marayika yagiye abahagarara imbere mu bihe bitandukanye, ariko kubera indonke ntibahagarare. Rero Imana idufashe, bino bintu wabyumva ukagira ngo we ntibyakubayeho, ariko hari igihe nawe umutima nama wawe wakubujije amahoro ukubuza ikintu runaka, urahatiriza kubera inyungu ari bubikuremo. Hanyuma icyo gihe tubibwirwa n'ibyago twagize, ikintu kiraba mu buzima bwawe ukavuga uti kandi koko nagiye bambuza, kandi nagiye umutima ubyanga, kandi nabivuze numva nari nabiretse, kandi nabikoze utyo ukabyumva utyo. Ariko igihe cyose ujya mu nzira irimbuka marayika aba ari imbere yawe. Ni ukuri nubona itara ritukura ryatse, mu buzima bwa buri muntu habamo itara ritukura rya ryaka iyo akoze amakosa runaka, ujye uryumvira usubire inyuma. Nubona indogo biryamye ujye uryumvira usubire inyuma. Umurongo wa 38 ngo Baramu asubiza Baraki ati, dore noneho ndaje, ariko hari ijambo na rimwe nshobora kuvuga ubwanjye? Ijambo ry'Imana izashyira mu kanwa kanjye niryo nzavuga. Baramu ajyana na Baraki bajya i Kiriyati Husoti. Baraki atamba ibitambo by'inka n'iby'intama, acira Baramu na ba batware bari kumwe nawe. Imana idufashe. Marayika ntiyamusubijeyo, ahubwo yagendanye nawe aravuga ati, tugendane, nzakuba hafi, uzajya uvuga ibyo nkuvugishije. Amuhingutseho rero aramubwira ati, maze nubwo nje nta jambo mbasha kwivugisha ubwanjye. Uhumure, nta bushobozi umwanzi wawe afite, amagambo ye nta butwara bufiteho, ibyo akwifuriza ntibishoboka, keretse Imana yonyine ishatse kubikugerageresha kugira ngo irebe kwihangana kwawe no gukomera kwawe. Tuguha icyubahiro muremyi w'ijuru n'isi, tuzi ko nta jambo umwanzi dufiteho, umwanzi n'isi n'umubiri na Satani nta jambo bidufiteho, ni we wenyine uhitamo ko icyo kidusohoraho kugira ngo upime kwihangana kwacu. Nuko rero dushoboze ntitukanyure mu nzira ijya kurimbuka, nitunanyuramo tukabona impamvu zitwereka ko twanyuze hatariho, tujye dusubira inyuma vuba, ntiduhatirize. Kandi ugenane natwe tumara ubwoba, ni mu izina rya Yesu dusabye twiringiye, amen.